Ayimana ndondora umenye ibyo nkora byose, werekane uko ndi kose, ntifate uko ntari. Werekane uko ndi kose, ntifate uko ntari. Ndondorera uyu mutima, ni wowe ushobora kugaragaza ibirimo mu bwihisho bwawo, kugaragaza ibirimo mu bwihisho bwawo. Yesu Umwami Imana Nyiringabo, Ayimana, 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 Ayimana ndondora, Ayimana ndondora umenye, Ayimana ndondora usobanukirwe, ntifate uko ntari. Ntabwo nshaka kwifata uko ntari, sinshaka kuba uwo nari we, kuko ndabizi neza uwo ndi we w'ukuri, uwo ndi we wa nyawe, niwe uzanshoboza gukora n'icyo naremewe gukora, niwe uzanshoboza kugera ku cyo wamvuzeho, niwe uzanshoboza kugera ku cyo wampamagariye, uwo ndi we wa nyawe, niwe uzatuma ngera ku mugabane wanjye, uwo ndi we wa nyawe, niwe uzatuma buri munsi ugendana nanjye, niwe uzatuma buri munsi tuganira, uwo ndi we wa nyawe, haleluya, niwe nshaka kumba we. Ndakwinginze undondora umenye, ntabwo nshaka kuba nka ba bandi batubabaza, ba bandi biyoberanya, ba bandi batumanipira, ba bandi baturyarya, biyoberanyije, bambaye indi mibiri, bambaye izindi masike, bigize inama kandi ari ibirura. Ntabwo nshaka kumera nkabo, sinshaka kubaho nkuryarya, sinshaka kubaho mvuga ngo ndasenga kandi ntasenga, sinshaka kubaho mvuga ngo ndakijijwe kandi ntakijijwe, sinshaka kubaho mvuga ngo ndagukunda kandi ntagukunda, ntabwo nshaka kubaho nanjye ubwanjye nibeshya. Oya Yesu, oya Yesu, oya Yesu, oya Yesu, ndondora umenye ndakwinginze. Niba hari ukuntu naba ndi uko ntagombaga kuba, umbabarire ngusabye imbabazi. Rondora uyu mutima wanjye, ni wowe wenyine ushobora kumenya ahari umwijima njye ntashobora kwinjira, ukawusohoramo, ugakuramo ibyaha, ugakuramo ikibi, ugakuramo ibibazo, ugakuramo agahinda kazimiriyemo kagacengeramo, kambuza kunezerwa, ugakuramo iyo tarahizo, uko guhemukirwa twagiye tugotomera ahantu hatandukanye, twagiye duhabwa n'abantu benshi, bikagenda bikanyinjiramo, bikagenda bikajya hirya, ku buryo mbaho nta muntu nizera, ku buryo mbaho ntinya isi, ku buryo mbaho numva nigunze, ku buryo mbaho nta muntu numva nkeneye, kubera ibyo byagiye bikiyakimira hirya aho nanjye ntazi. Ndakwinginze ndondora, rondora ikintu kiri mu mutima wanjye kure cyane, ikibi cyose ugisohoremo. Ndondorera uyu mutima, ndondorera ibitekerezo, ndondora unyuhagire, ndondora umenye, ndondora unyeze, ndondora nkureho ikibi, ndondora Mwami, mpinduke uwo ushaka kumba we, mpinduke verisiyo yanjye ikwiriye, mpinduke umukirisitu nyamukristo, mpinduke umutagatifu nk'uko ubyifuza. Ndondora umenye ndakwinginze, ndondora umenye. Niba hari masike naba nambaye cyangwa se Satani yarayinyamitse, imveho mu izina rya Yesu. Biranashoboka ko nanjye ubwanjye Hari ibyo naba nambaye ntazi, hari bimwe twiyambika, hari n'ibindi batwambika. Hari abarozi bari hano hanze baragenda bakatwambika isura y'icyangiro, isura y'igisuzuguriro, bakatwambika isura y'uburushyi, bakatwambika isura y'uburwayi, bakatwambika isura y'amaganya, bakatwambika isura y'ibibazo n'ibigeragezo, bakatwambika isura y'uko turi abantu badashoboye, bakatwambika isura y'uko turi abantu badashobotse, bakatwambika isura y'uko turi abantu babi. Izo sura bakaziduha. Uwiteka Imana Nyiringabo, uyu munsi wa none ndondora umenye iyo sura yose yaba iri ku buzima bwanjye, uyinkuremo. Nyiringabo Imana uyinkuremo. Hari igihe tugendana tutabizi, tukayirarana, tukayirirwana, umwaka umwe ugashira, uwa kabiri ukaza, turi kugendana isura abandi baduhaye, tutashobora natwe ubwacu kuzibonamo. Ndakwinginze ndondora umenye, unkuremo ikidakwiriye cyose, nkureho isura z'abarozi, nkureho isura z'abapfumu, nkureho isura za karande, nkureho amarangamutima yabo, nkureho ibitekerezo byabo, nkureho imbaraga zabo, nkureho mu izina rya esampurize yabo. Ndondora umenye Uwiteka Imana Nyiringabo, ni wowe wenyine ushobora kumenya, nanjye ubwanjye nshobora kutimenya, nshobora kwifata uko ntari, nshobora kwigira uwo ntari we. Umbabarire Uwiteka Imana Nyiringabo. Iyo umuntu yifashe uko ntari, umuntu yifashe uko atari, igihe cyose aca mu nzira atagombaga gucamo, ahura n'abantu atagombaga guhura nabo, akora ibyo atagombaga gukora, ayifata uko atari, akora ibitari byo, abaho mu buzima butari ubwe, desitine ye iramubura, akabaho yarahabanye na desitine ye. Ndakwinginze Mwami, ndakwinginze Mwami, ntutume mbaho mu buzima butandukanye na desitine yanjye, ntutume mbaho mu buzima butandukanye na desitine yanjye. Iri joro unyinjije muri desitine yanjye, ndondorera uyu mutima, unkureho ikintu cyose cyantandukanyije na desitine yanjye, ndondorera ubuzima untandukanye n'ubuzima bwantandukanyije na desitine yanjye, ndondorera imibereho untandukanye n'imibereho yantandukanyije na desitine yanjye, ndondora uko nifata, ndondora uko mvuga, ndondora relasiyo zanjye n'abantu, abantu baba baranjyanye bakangira uwo ntari we, untandukanye nabo. Ibintu byaba byaranyoheje, ubuzima bwaba bwarankuruye bukangira uwo nari we, untandukanyeho nabwo. Ndondora umenye Mwami, nifata uko ntari, ndarambiwe kwifata uko ntari, ndarambiwe kuba mu buzima udashaka, ndarambiwe kuba mu buzima utanyeneye, utandemeye kubamo, ndarambiwe kuba mu mateka atari meza, ndarambiwe kuba mu mateka y'abandi banshyizemo, ndarambiwe kuba mu buzima abandi bandemeye rwose, ndarambiwe kuba mu mbaraga zabo, ndarambiwe kugendwa n'ijambo umuntu yavuze kandi akaba yarapfuye. Oya, ndabyanze. Ndondora umenye uyu munsi ikitari icyanjye kimveho, ikitari icyanjye kimveho, ikitari icyanjye kimveho, ibitari ibyanjye bimveho, ibitankuriye bimveho, ibyo utandemeye bimveho, ibyo utamvuzeho bimveho, ibyo utanshakaho bimveho, binkureho, binkureho. Ndondorera uyu mutima. Hari n'ibyaha dukora tutabizi papa, tukabikora tuzi ko ntabwo ari ibyaha. Abantu baragiye bafata ibyaha barabibatiza, abantu bakora ibyaha bazi ko ari byiza, ariko niwe ushobora kurondora umutima w'umuntu ukamwigisha ikibi n'icyiza. Rondora umutima wanjye, unyigishe ikibi ntizinuke rwose, unyigishe icyiza ngikore, unyigishe ikijyanye n'umugambi wawe. Haleluya, haleluya, haleluya. Kandi umenye ibyo nibwira byose n'imigambi yanjye, ndetse n'ibimbamo binyanduza bikangira imbohe. Niba hari ibintu biri mu buzima bwanjye binyanduza umunsi ku wundi, byangiza imbohe, haba mu mibereho yanjye ya buri munsi, haba muri komporotema zanjye za buri munsi, haba mu mahitamo yanjye ya buri munsi. Hari igihe naba narahisemo amahitamo angira imbohe, hari igihe naba narisemo kubaho mu ngira imbohe, kandi ibyo ngibyo binyanduza buri munsi. Ndakwinginze wowe uzi ibyo nibwira byose, ubimbohoreho, umbohore Mwami, umbohore Yesu, umbohore kuri kuruwayanse zipfuye, umbohore ku madini apfuye, umbohore ku myizerere ipfuye, umbohore ku bikorwa bipfuye, umbohore ku kintu cyose gipfuye, ikintu cyose kitari cyo kinkuremo. Birashoboka ko twagiye mu bintu tubijyanyemo n'abandi, birashoboka ko Nagiye mu buzima bujyanywemo n'abandi, batweretse aho tujya tujyayo, batubwiye ko ibi ari byiza turabikora, batubwiye ko hariyo heza tujyayo, batubwiye ko gukora ibi ari byo byiza turabikora. Ariko Uwiteka, uyu munsi nsobanukiwe ko ni wowe ushobora kurondora umuntu ukamwinjiza mu buzima bwe bwite. Nanjye ndondora unyinjize mu buzima bwanjye bwite, ndondora iri joro, urara undondora rwose, mu gitondo buke nageze mu buzima bwanjye bwite. Oh haleluya! Yakobo yamaze igihe kinini yambaye umwambaro w'umuriganya, yitwaga Yakobo, yitwaga umuriganya. Uwamubonaga yumvaga ari umuriganya. Yakobo ubwe ku buzima bwe ntabwo yumvaga ari umuriganya, ariko abantu kubw'iryo zina yahawe bari bazi ko ari umuriganya. Izina ryari iryo muntu, yarabibanye imyaka n'imyaka, ariko ijoro rimwe araryama uramurondora, wohereza marayika aramurondora, aramumenya rwose, amuhindurira ubuzima, amuhereza ubuzima bwe, amukura mu buzima bw'abantu, amukura mu buzima se yamwise, amukura mu buzima se yamuhaye, amukura mu buzima amateka yamuhaye, amukura mu buzima karande zamuhaye, amukura mu buzima yari asanzwemo, amuhereza irindi zina, amuhereza izina rye bwite, amuhereza ubuzima bwe bwite, amwinjiza muri destiny ye, amwita Isiraheli. Nanjye uyu mugoroba, nanjye iri joro Mwami, unyinjize mu buzima bwanjye, unyinjize muri destiny yanjye, unyinjize mu buzima bwanjye bwite, unkure mu buzima bw'abandi, unkure mu buzima bw'isi, unkure mu buzima famiye yandemeye butari bwo, unkure mu buzima inshuti zandemeye butari bwo, unyinjize mu buzima ushaka wandemeye ko buba bwo, unyinjize mu cyo ushaka komba cyo. Ndondora umenye ndakwihaye, ndabyemeye ndondora, nemeye kurondorwa nawe, nemeye kugendana nawe, nemeye kugengwa nawe. Mwuka Wera ndondora, Uwiteka Imana ndondora, ungire icyo ushaka komba cyo. Haleluya, haleluya! Unkuremo inkamba zose, unkuremo inkamba zose, ibintu byose bibi, ibintu byose bibi. Erega inzira tunyuramo haba harimo ibibi byinshi, haba hari ibyo twumva, haba hari ibyo turya, haba hari ibyo turenga, haba hari ibyo twambara, hari ibyo badusiga, hari ibyo twavukiye. Biba ari bibi, inkamba ziba ari nyinshi zatwitendetsemo, ariko zisohore muri njye, zisohore muri njye, zisohore muri njye, ungire icyuma cyawe gityaye, icyuma cyawe wikoreshereza wowe ubwawe kitagimbye, gifite ubugi bukerera. Ungire icyuma cy'umugisha, ungire icyuma cy'umugisha, ungire nk'izahabu yawe, ungire ushayininga, ungire orijinari, ungire divine, ungire muzima, ungire uwera, ungire umwana wawe w'ukuri. Haleluya, haleluya, haleluya! Urakoze Mana y'urukundo, urakoze kubw'uyu mugoroba, ndagushimiye kunyumvise. Ndariko sira bikaraka soto koroba sira riko sira tagabarasara iroko soto koroba sira riko soroba sira. Ndagushimiye kunyumvise mukunzi wanjye Yesu, urinde n'abandi bose bari gusenga nabo bumve, abantu bose ubumve, abasenga bose ubumve, abagutakira bose ubumve, abakuririra bose ubumve. Nyiringabo Imana ubumve, uturindane n'ibyanjye, uturindane n'abanjye, uturindane n'abera bose, nabo washyize ikimenyetso cy'uko ari abana bawe. Ubarinde, uturinde umwanzi Satani, ndetse uturinde n'abakozi be, ndetse n'ingabo ze zose. Mu izina rya Yesu ukomeze kutwimana no kuduhisha no kuduhagararaho, mu izina ryiza ry'umukunzi wanjye Yesu. Amen, amen.